Abakunzi ba BTN TV twizera ko mukomeje kugubwa neza cyane aho muri hose twizera yuko ibyo muri mu byose birimo bigenda neza cyane twebwe tuje makuru y'imikino nshimire Latifa ndetse na Karera bazindukanye namwe muri BTN Morning Live aho baba bagejejeho amakuru menshi cyane agiye atandukanye bagenda bayasesengura bayabagezaho kugira ngo mukomeze mumenye aho igihugu kigeze cyangwa se n'amakuru arimo agenda avugwa muri rusange twebwe rero tujye mu makuru y'imikino duhere muri ekipe ya Rayon Sport biravugwa yuko uwo bita Sugira Ernest yamaze kuba yumvikana n'ikipe ya Rayon Sport igihe kingana n'umwaka ni nyuma yuko kandi bari basabye cyangwa se ni nyuma yuko bari bamutiye nanone muri ekipe ya Perdure yuko igihe yari bari babahaye cyari cyarangiye baravuga rero bati byanga bikunda reka twongere tumutire baramutira ubwo rero umwaka wose Sugira Ernest amaze kumvikana n'ikipe ya Rayon Sport aho uyu mwaka ushobora no kuba wakongerwa bivuze yuko uyu mwaka urangiye ubwo afite uburenganzira bwo gukomeza na ekipe ashaka ko amasezerano ntekereza ko muri APR FC azaba amaze kurangira ni Sugira Ernest rero irango wari wajemo umwaka ushize asinyemo amezi agera kuri atandatu bese aza no kwitwara neza dore ko muri APR bitakunze ko yitwara neza icyo gihe ariko byaje kuba bigenda rero bimuhira atangira no gutsinda ibitego ubu ngubu akaba agiye gukomereza urugendo rwe muri ekipe ya Rayon Sport mako n'undi mukinnyi ekipe ya Rayon Sport iguze cyangwa se ibonye ni rutayizamu nubwo bari bafite bamufite ubushize bafite na Mazimpaka Andre ariko kuri ubu ngubu byibuze urumva yuko n'undi mukinnyi babashe kuba babona ngira ngo rero turaza kuva ahangaha tunyarukire muri ekipe ya Rayon Sport ariko tukirimo nuko ari umuzamu wayo warangije amasezerano ariko ni Mazimpaka Andre ku munsi wejo yasinya amasezerano yo mwaka muri ekipe ya Gasogi United uyu Mazimpaka Andre rero yararangije amasezerano n'ikipe ya Rayon Sport ntibabasha kuba bayongera umusore uvuga yuko ahuriye n'ibintu byinshi muri ekipe ya Rayon Sport rwose ahavuga yuko bitari bimworoheye ariko biza kurangira rero yabonye ekipe ajyamo ya Gasogi United ubwo turategereje turebe nawe igihe uko azitwara dore ko asanze mu muzamu Gael mugiye kwizera Olivier we bisa n'ibigaragara ko rwose muri Gasogi nabo biyakiriye kwa kundi bavuga wenda ngo ntabwo ari umukinnyi wabo cyangwa se n'umukinnyi wabo muri rusange ubona ko nabo babizi yuko atari umukinnyi wabo byamaze rero kuba birangira uyu musore yamaze kuba yemezwa nk'umusore wa Gasogi United ku munsi w'ejo nibwo yashyize umukono ku masezerano tukiri mu bazamu uwo bita Bakame cyangwa se ndayishimiye Eric Bakame muziko yavuye muri ekipe ya Rayon Sport muri 2008 yaje kwirukanwa rero ahita ajya muri Kenya ariko kandi hari amafaranga ekipe ya Rayon Sport yamugombaga itamuhaye bazana aza no kurega baza kuregana bagera muri Ferwafa yemeza yuko ayo mafaranga igomba kuyamuha ariko kugeza n'ubu ngubu ekipe ya Rayon Sport ntabwo irayamuha bivuze yuko rero byanga bikunda ubwo ari ugutegereza tukareba ese uyu musore azabyitwaramo gute ko avuga ko batari bayamuha cyangwa se Rayon Sport yo irabura iki aho ibyo nibyo agenda atangaza avuga ati icyo yizeye ni Imana gusa ngo izamwishyuriza ikamuha aya mafaranga ubwo turategereje turebe mu gihe kandi twava ahangaha tukanyarukira mu gihugu cya Tanzania wanje wa Taifa ni stade y'igihugu cya Tanzania iyi stade rero nyuma ubundi yitwaga wanje wa Taifa kuri ubu ngubu uwo bita perezida w'igihugu cya Tanzania ni John Pombe Magufuli akaba yamaze kuvuga yuko iyi stade igomba guhindurirwa izina ikitwa Mkapa Stadium urumva rero yuko Benjamin William Mkapa Stadium akaba ariko igiye kwitwa cyane cyane ko uyu mugabo ngo yagize uruhare n'ibitekerezo bikomeye cyane kugira ngo iyi stade yubakwe ni Benjamin William Mkapa birumvikana rero akaba yitiriwe iyi stade y'igihugu cya Tanzania mu gihe kandi twava ahangaha tukanyarukira muri Saint-Étienne ni mu gihugu cy'u Faransa ariko ubwo tujye ku musore w'umunyafrika ni umusore w'umunyasenegali bita ubona yuko rwose bitoroshye na gatoya uyu musore w'umunyasenegali bamaze kuba bajyana cyangwa se bamaze kuba bumvikana ko avamo akerekeza muri ekipe ya Ostende hariya mu gihugu cy'Ububiligi rero akaba ariho agiye kuba ajya ni umusore w'umusenegale ubona yuko rwose bitari bimworoheye habe na gatoya cyane muri iriya ekipe nta mwanya yari afitemo mu gihe kandi twabwira yuko muri Rene yamaze gutangaza cyangwa se perezida w'ikipe ya Rene mu gihugu cy'Ubufaransa yamaze gutangaza yuko Mbaye Niang
ntahantu azajya dore ko agifite amasezerano azamugeza muri 2023. Ekipe yamwifuzaga cyane ni ekipe ya Olympique de Marseille, ikaba yaramwifuzaga rero kugira ngo azabafashe no muri Champions League, ariko ntago byakunze rero uyu mugabo na yuko rwose bitamukundiye kuba yajya muri ekipe, azaguma rero muri ekipe ya Rennes dore yuko president wayo yavuga yuko aracyafite amasezerano, kandi nibyo kuko aracyafite amasezerano ni ekipe ya Rennes. Azamugeza 2023 imyaka itatu yose rero umva yuko atari imyaka mikeya na gatoya cyane, mu gihe twavanga tukanyerekera muri ekipe ya Senegal ariko y'igihugu umutoza wayo ni Aliou Cissé. Ku munsi w'ejo yagaragaye kuri stade ya Sochaux aho yari yagiye gusura rero ngo inshuti ye cyane, aho rero bivugwa yuko rwose hari n'abakinnyi bakiri batoya nubwo mu cyiciro cya kabiri, abakinnyi bakiri batoya aba ba Senegal bakina muri ekipe ya Sochaux mu gihugu cy'u Faransa rero yagiye kuba yajyayo aranawo aganira nabo, mu gihe kandi nanone twavanga tukanyarukira ku mugabane w'Uburayi bwo ni mu transfer cyane ubu ngubu nicyo bikinwa kigenda kivugwa, ariko n'andi makuru agenda avugwa ekipe ya FC Barcelone. Iyi ekipe ya FC Barcelone rero ngo igiye gutanga ikirego cyane cyane baregwa bita Arthur Melo kubera yuko yanze kubakinira imikino ya FA Champions League, yavuze ati rwose ntago nzabakinira n'ubundi namaze kujya muri ekipe ya Juventus, ati rero aho ngaho kuhaguma rwose mbakinira ntago nabishukora, ati hato ntazanavunikira mu kibuga ntaragera mu ekipe yanjye. Ekipe ya Barcelona iri kavuga iti byanga bikunda bagiye kumurega kugira ngo barebe, mu gihe kandi twavanga tukanyarukira kuwo bita Arturo Vidal. Vidal yavuze ati James Rodriguez numwe mu basore b'inshuti zanjye, ati yabaye inshuti zanjye cyane, twabaye close friends cyane ubwo twakinanaga twese muri ekipe ya Bayern Munich, ati n'umusore w'umuhanga wifuza guhora mu kibuga, atariko ntago nibaza impamvu agiranye ibibazo cyangwa se impamvu yagiranye ibibazo n'umutoza Zinedine Zidane ku buryo atamubonera n'umwanya na mukeya wo gukina byibuza cyangwa se wo kugira ngo amwereke ibyo ashoboye. Ibyo ngibyo nibyo Arturo Vidal atangaza, naho Daily Mail kavuga yuko ikipe ya Man City irimo ishaka kurekura bita John Stones ndetse na Nicolas Otamendi kugira ngo bazane bita Nathan Ake, byanga bikunda kuko bavuga bati uyu nguyu Nathan Ake agomba gufatanya no bita Pierre Emerick Laporte muri defense, ati abanga ba rero bandi bagomba kuba bagenda ba Otamendi, mu gihe kandi Bayern Munich yingiyi irimo ishaka backup yo bita Robert Lewandowski cyangwa se umuntu ushaka kuba yafasha Robert Lewandowski, ariko uwo barimo bifuza cyane akaba ari uwo bita Edison Cavani. Cavani rero akaba ari we barimo bifuza cyane, naho Sky Sports Italia ikavuga yuko ndetse n'umunyamakuru bita Matteo Moreto batangaza yuko ikipe ya Arsenal ngo yamaze kubwirwa yuko Atletico Madrid ko miliyoni 50 barimo bifuza kuwo bita Thomas Partey ngo ntazo babona rwose ntazo ekipe ya Arsenal yarekura. Naho Chelsea irimo iracyashaka umuzamu ushobora gusimbura bita Kepa Arrizabalaga, umuzamu ubu ngubu bahanze amaso no bita Andre Onana, uyu musore w'umukamerone ukina muri ekipe ya Ajax Amsterdam. Kuri Close cyangwa se Close Liberatoire ivuga yuko miliyoni byibuze 30 arizo ashobora kuba yatangwaho kuri ekipe ya mushaka. Kuri ekipe ya Chelsea ntekereza ko atari ikibazo. Carlos Carvajal uyu n'umutoza rero watozaga ekipe ya Flamengo, ariko yanze kuba yakongera gutoza iyi ekipe ya Flamengo, aravuga ati reka njye gutoza ekipe ya Sporting Braga mu gihugu cya Portugal, ati reka mve hano njye mu gihugu ngiburayisha njye ku bakoloni bacu. Naho Pau Torres uyu ni umudefense nyuma y'ekipe ya Barcelone bivuzwe ko imwifuza, ubu noneho ekipe ya Manchester United nao irimo iramwifuza uyu musore Pau Torres, akaba akenera ekipe ya Villa Real. Ngibyo rero ngayo nguko, mu gihe kandi twajyana none nkuko France Football ibitangaza nuko navuga nabwira yuko Cesc Fabregas uyu nguyu arimo arifuzwa n'ekipe yo muri Qatar ya Al Gharafa, aho rero bavuga yuko ishobora kuba irimo imwifuza cyane, so yuko bita munshu uyu nguyu arifuzwa n'ikipe ya FC Barcelone ya kabiri, ariko akina muri Barcelone ya kabiri, ariko umwaka utango nkuko Mundo Deportivo ibitangaza ngo ashobora kuba yagaruka rero cyangwa se akaba yakwitwara neza cyane. So ngibyo rero reka dushimire cyane Charlene wadudukurikiye, tubabwire ngo yatwereka ko turi kumwe wo bita Janvier Semigabo cyangwa se Kamanzi ka Semigamwe nawe yaradukurikiye cyane Charlene
tumusuhuze cyane ndetse na bita Marlene bari batwereka ko turi kumwe dusuhuze kandi none uwo bita Valence cyangwa se Mr Ikosora uyu nguye tumubwire ngo akomeza gubwe neza cyane nawe yewa na kinyobwa ikosora mukomeza mugifate mu gisome kimeze neza iyo wagisomye mu gitondo umunsi wose rirwe umeze neza cyane ushobora no kugisanga ahantu henshi hatandukanye wenda tuzo kugenda tubabwira neza cyane ariko tubabwira ngo mukomeze mu gisome kandi nshimire Jeff twari turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma mbabwire ngo amakuru ku buryo burambuye muri Sports Zone ni ku isaha y'isasa bakugera ku isaha y'isamunane mbabwire ngo mugire umunsi mwiza ibiganiro bya BTN bikomeze bibaryohere njyewe na Jire, tusubire saa 7.